Iyi radio mwumva ni radio inkingi, inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Kuzi nabagiye nyinde basubuje muri kumwe na musabye Imana Gaspar. Turi kwa mbere ku itariki 19 z'ukwezi kwa 8 muri 2024 ndabasubuje. Ni kwa mbere tujye gusesengura amakuru yaranze icyumweru turangije cyo kuva ku itariki 12 kugeza ejo ku cyumweru ku itariki 18 z'ukwezi kwa 8. Reka dutangire aya makuru aribanda cyane cyane kwa ministre bashya bashyizweho ejo bundi na Perezida Kagame. Turagaruka kandi kuri ya dosiye yerekeranye n'amadini. Muri ayo madosiye yombi ndagira ngo mbabwire ko nabacukumburiye ibintu byinshi kuri ayo madosiye, ibintu byinshi mutari muzi, nibyo ngiye kubasangiza. Hanyuma turi buvunagure n'andi makuru yavuzwe mu Rwanda n'ayabasomeye kuva muri iki gitondo, ni menshi, nimukurikire. Reka dutangire kwa ministre bashya bashyizweho. Perezida Kagame yashyizeho ejo bundi abaministre, baravuga ko ari abaministre 21 n'abanyamabanga ba leta 9. Baravuga kandi ko muri abo baministre bashya urebye abenshi n'abari basanzwemo, abavuyemo ni ministre wa siporo witwa Munyangaje Mimosa Aurore, hanyuma n'uwitwa Dr Jean Chrysostome Ngabitsinze. Aurore Mimosa yarashinzwe siporo, Ngabitsinze yarashinzwe ubucuruzi. Undi wavuyemo rero ni Dr Mujawamariya Jeanne d'Arc. Murabizi ko we bavuze ko akurikiranwe n'ubucamanza. Reka turebe abo bavuyemo baviriyemo iki. Dr Ngabitsinze Jean Chrysostome yahitanwe na kiriya kibazo cy'umuceri. Muzi ko Perezida Kagame arahiza abadepite, yaravuze ati narasomye muri murandasi nsanga abahinzi bo muri za Rusizi hari umuceri urenga toni 400,000 bagiye kumena. Ati ibyo bintu ni igitangaza. Ati kandi naratelefonye nsanga ministre w'ubuhinzi abizi, nsanga na ministre w'ubucuruzi abizi, ati ntacyo bakoze. Ati kandi none iyo yagaragaye niba yaricisha isuka, ni ukuvuga rero uko bigaragara uriya Dr Ngabitsinze nicyo kibazo cy'umuceri yazize. Ariko ikibazo cy'umuceri ndagira ngo ngitindeho, iyo bakivuga ngira ngo ntabwo mwumva uburemere bwacyo. Reka murebe ubu ni uko nabibabwiye, ibintu byo mu Rwanda byose Kagame ubu ngubu wayirurutsa, biriya bintu byose ni sisiteme bubatse yo guhima umuhinzi. Ibyo bintu ngira ngo nigeze kubikomozaho mutibite murebe ko bariya bahinzi barahinga umuceri wabo bakagomba kujyana muri koperative. Makoperative rero abategekwa n'umuntu wa FPR utarigeze icyo ashoramo. Abahinzi baba barashoyemo amafaranga yo kugura ifumbire, barafashe amadeni mu mabanki, noneho nk'uriya muceri utagurishijwe, ni ukuvuga ko baravuga bati banki wananiwe kwishyura isambu yawe turayigurishije. Ni ukuvuga rero ko muri iyo gahunda ya FPR umuturage baba bashaka kumunyaga isambu ye. Nabibabwiye ko umushinga uhari n'iriya n'imwe muri gahunda bafite zo kunyaga umuturage isambu ye. Ni ukuvuga ko uretse kumwicisha inzara, nibabwiye ukuntu umuceri wahunga ntibatume n'abaturage bawurya, nubwo uburaburera hariya, ariko murumva harimo n'icyo kintu cyo kubambura amasambu, kuko bariya abaturage bamaze imyaka n'imyani ku muceri wabo utagurishwa. Ni ukuvuga ko ubu banki zabateye amajanja, abenshi amasambu yabo barayagurishije. Mu bikurikire mwumve, iki ni cyerekana ko umuturage ahagwa kandi ko ari muri gahunda iva hejuru. Muribuka Perezida Kagame avuga ati data twarahunze, yanga guhinga. Kwanga guhinga nta kindi ni uko avuga ati njyewe sinahinga, ndi ntore, ndi urumva ni umuntu mbese warezwe anywa amata. Avuga ati twebwe tworoye inka ntabwo twanywa amata. Muzi ko Kagame yavuze ati data yapfuye rwose, yavuze ko adashobora guhinga. Perezida Kagame yongeraho ngo ko hari umugabo ngo wahinze ngo yitaba amaguru. Ariko urumva gushaka gusebya umwuga wo guhinga ngo ni ukwitaba amaguru, byerekana ko umuhinzi hariya mu Rwanda nta gaciro afite na gake. Ibyo byose mugomba kubitwara muri uriya mujyo n'uriya muceri iyo batawuguze nta kiba bimubwiye, nubwo avuga ngo ntabizi uretse ndabereka ko yari abizi. Ni dosiye rero ndende. Urumva rero ni muri ya myumvire y'abategetsi, ku isonga ryabo hakaba perezida. Perezida murabona, mwarabibonye mwese, abashyitsi bose bakuru baza aragenda akajya kubereka inka. Nta na hamwe nari nabona ajya kubereka nk'umushinga w'ubuhinzi. Ibyo nabyo bifite icyo bivuga muri ya symbolisme njya mbabwira iba hariya mu Rwanda. Ni nko kuvuga ati ubuhinzi burakajyana n'isukeze. Ntuzare n'iyo myumvire. Iyo myumvire rero no mu bategetsi irahari. Kandi noneho umuntu akavuga ati nyabona ko perezida ibintu by'ubuhinzi atajya byerekana, ngewe harya ndagurwa n'iki, navaho nikura amata ku munwa, n'ibiriya. Noneho reka mbereke ko Kagame iriya dosiye arayizi, nimurebe nama. Reka rero mbereke mu binyamakuru murebe ko iriya dosiye ari agateranzamba. Urabona ahangaha ngo harimo ikinyamakuru Bwiza ngo perezida Kagame yababajwe na toni z'umuceri
w'abahinzi n'usizi waburiye mu bubiko ibyo maze kubibabwira baravuga ko ahangaha rero icyo nababwira ko gamiye dosiye yizi murabona iyi nkuru yabwiza yanditswe n'uyu mugabo witwa Babu Benjamin niyo kuri 15 ukwezi kwa 8 2024 baravuga ko muri kanama 2020 hari inkuru yavuga ko mu bubiko bwa majerwa mu mirenge ya mururu na bugarama n'ubundi muri rusizi mu karere ka rusizi hangirikiye bikabije imifuka y'umuceri 10,593 ihwanye na toni 264 aho kuta hakaba harabuze uvuga zira toni zose barebye bashatse aho bazimena barahabura aho ni muri 2020 nakunura ibintu byo kuva mu 2020 umuceri w'abaturage bagenda bawumena ntakuntu kerekana badategeka igihugu n'ubundi yaravuze ngo ntabizi ngo yabisomye kuri za murandasi ariko iyi dosiye murumva no kuba atayizi n'ibya bindi birashumangira birambabwira ku muhinzi mu Rwanda ntawe umwitayeho Kagame yaramaze kuvuga ati uriya muceri kuki wabuze isoko bakaba bagiye kumena murabona iyi ni posta ya mama Rwagasabo mu Rwagasabo n'uriya munyamakuru witwa Mutesi Scovia murabona ko yanditse ati mayor w'akarere ka Rusizi Dr Kibiriga Aniseti yatangaje ko toni zisaga 400 z'umuceri wari warabuze abaguzi mu kibaya cya Bugarama ejo ku cyumweru tariki ya 18 kanama zizarara zose ziguzwe ndetse n'abahinzi bishyuwe amafaranga yabo wagira ngo nakamasho aya mafaranga se yabaturutse iyo si kimwe nibyo mbabwira ni byose baba babizi kandi babishaka noneho reba na radio Rwanda televiziyo Rwanda Broadcasting Agency aravuga ngo akarere katangaje ko kuri iki cyumweru umuceri wari umaze iminsi warabuze abakiriya mu kibaya cya Bugarama uzagurwa n'ikigo gikora ubucuruzi bwambukiranye imipaka gifatanyije n'inganda z'i Rusizi umuyobozi w'akarere w'aka karere Dr Kibiriga Aniseti yabwiye LBA ku muceri wari ku mbuga ungana na toni 850 ni mwinshi mu gihe undi usaga toni 300 ubitswe n'amakoperative urumva uyu muceri ni mwinshi warabuze niyo barawugura barawukusa ariko ngo bagiye kugura kubera ko perezida yabivuze ariko nababwiye ko ikibazo atari cy'uyu munsi kandi bikaba bigamije guhima umuhinzi mworozi na umuhinzi guhima umuhinzi kuko umworozi we agomba kuba ari kwibere n'ibingibi rero icyo iyo nkuru w'abanyamakuru bayigarutseho ikinyamakuru Bwiza n'ubundi nacyo murabona ko cyari cyavuze ngo Kagame yababajwe na toni z'umuceri w'abahinzi w'Urusizi waboreye mu bubiko ibingibi nabivuze murabona mbese iyi shusho nyizanye kugira ngo murebe uwo muceri ukuntu wari mwinshi murabona uyu muceri wose uko ungana ni mwinshi cyane kandi mu Rwanda hari inzara iranuma nyamara Kagame mu buyobozi bwe yagombye kongera wenda muri imyaka 5 harazikubita agashya ariko ibintu atakoze mu myaka 30 sinzi niba azabikora ubu ngubu kuko umuturage ararengana cyane ibingibi bibaho no mu rekanze mbereke no mu bitunguru mu majyaruguru nabibonye nabyo niko bimeze ye ngibi nabibonye kuri televiziyo iyi ni TV1 Rwanda ngo mu murenge wa Mudende ho mu karere ka Rubavu hari abahinzi b'ibitunguru na karoti bataka igihombo bari guterwa no kubura isoko ry'umusaruro wabo ku buryo hari n'abavuga ko ubu karoti ziri kugaburirwa amatungo kubera kubura abazigura iyi si nkuru y'ejo bundi kuri 17 z'ukwa 8 murumva rero ikibazo cyo kubura abaguzi ni ikibazo mu gifaransa bavuga ikibazo generalize ni ukuvuga ko ari ikibazo kibasiye abahinzi mu Rwanda babategeka guhinga igihingwa kimwe barangiza bakabihinga byaba byinshi bati ntiturabigura kwanga kubigura niki kwanga kubigura kuko mu Rwanda si ukuvuga ko batarya ibitunguru ni ukuvuga ko mu Rwanda ubu ngubu haza ibitunguru biturutse i Buganda bituruka i Buganda bizanwe nande bituruka i Buganda bizanwe n'aba bantu bitwa bakibamba bihariye ubucuruzi bwose bamwe babahuje igihugu iyo babizanye rero ni ukuvuga ko bavuga bati ibitunguru tuzanye wenda nibyo biragura make noneho kandi bigura make kubera ko niba kibamba banyura hariya ku mipaka badasoze ni ukuvuga rero ko umuturage arahumbira bikaba bijya muri ya politike n'ubundi yo guhumbya wa muturage badashaka bashaka ko inka arizo zijya imbere ubundi bakibamba bakagira amafaranga umuturage ntawe umwitaho murumva rero abahinzi abariho ariko mu Rwanda hari ivangura riteye ubwoba ritajya rivuga izina ryaryo ariko murabyumva ko umuhinzi yarafenegejwe by'intangarugero ubu ngubu batangiye kubivuga bakomeje kubivuga ntihagire ubyitaho ariko murabona ko amazi yarenze inkombe
muri bukibirayi rigatabaza kiri guverineri bavuga ngo umuntu uteka amakoperative bavuga ko ibirayi badashobora kubikura badafite ikibaro guhinga ibirayi no kujya kubikura akagomba kugwa icyangombwa ngo kugira ngo bitaba byinshi ku isoko noneho gutegeka ngo koperative ngo igiciro ngo ntikibe kirekire noneho wa ndutegeka za koperative agahomba nabwiye ko abantu bategeka koperative ari umuntu ushyiramo karavati ye bakavuga bati ngo tuguhe imari yo kurya bakagenda bakamuvuga bategeka gutegeka ya koperative atazi iyo biva niyo bigana nta na rimwe atageza nahinga na rimwe akagenda kicara agategeza ko abaturage bamuzanira ibyo bahinze mu ikusanyirizo wakagurisha agakuraho amafaranga ye abaturage bahumba batahumba ibyo ntabwo bari akazi ke abayakuye mwaye ngaka karengane kare muri iki kibazo ariko intego yaburiye gutegetsi akaba ari gufendegeza umuhinzi noneho reka tugaruka kuri ikibazo cy'umuceri kirakomeye nabwo ni kirakomeye kuko nababwiye ko umuceri ni umuceri uva mu mahanga akaba ari wo bashyira imbere bawushyira imbere kubera ko niyo uhenda baravuga bati turunguka uriya w'abahinzi ni mwe muretse bakavuga bati kandi nta cyapfaga twebwe turunguka nababwiye abo bantu babahuje igihugu bateye ubwoba ibintu byose barabyihariye n'ubu bukungu niko babigenza noneho bakavuga bati nta muceri ubundi turagura n'uyu nguyu mbabwiye ko bunguka ibya mirenge kubera ko nta muduhani ushobora kubabwira ati ni musore reka da n'ibi rero baba bakoresha byose byo kuba kibamba nyine abantu bakibamba nabo babwiye mu Rwanda n'abantu badakorwaho n'abantu baba bagatsiko babegereye Perezida Kagame bakavuga bati dukoraho n'akazi buriya nabigarukaho mu kanya na n'uriya Dr Ngabitsinze kubona abizize ntabwo ari we nuko ni abantu b'indakoreka nawe ntacyo ashobora kubakoraho icyo kibazo cy'umuceri nabwiye ni kirakomeye nabo bakibamba hari igihe babirwaniramo ubibona hariya ejo bundi aho bahagaritse umuceri ngo bakavuga ngo umuceri ntujuje ubuziranenge umuceri uvuye muri Tanzania ngo basanze ari ibimanyu icyabayemo ni uko bariya bazanuye umuceri nabo bagiyeho bagapiganwa akavuga ati mbese undusha kwigererayo undi ati ndusha kwigererayo noneho nabo bagahangana bahanganye rero uriya wari wazanye uriya muceri wo muri Tanzania kugira ngo bamuhombye ni umuntu wabo nawe ariko nyine burya nabo bararutana bagenda bapingana akavuga ati ndabandeba niba undusha hake hariya ubu ngubu rero baragiye bati umuceri wawe ntiwujuje ubuziranenge biriya byo kuzuza ubuziranenge bajya babikora no ku baturage bakavuga bati umuceri wawe cyangwa ibyo wahinze ngo birimo babyita ngo ukira nigeze kubyandika iyo byeze neza umuturage baramubwira ngo ibintu byawe birimo agahuyu bakabimena ariko kiriya kibazo ni kirekire cyane ni ukuvuga ko umuturage baba badashaka gukora ku ifaranga biriya bya koperative FPR yabishyizeho kugira ngo igenzure abaturage bafite amafaranga n'uko angana noneho babona uko babaca imisoro babona uko babaca amafaranga yo kujya muri FPR y'umusanzu ariko bashyiramo bagira ngo bakavuga bati mwabonye ko abahinzi noneho amafaranga bati imyaka yeze bagiye kubona amafaranga bakagira batya bakavuga bati imyaka yose twabonye irimo agahuyu bati muyimene ntabwo yujuje ubuziranenge bikaba birarangiye ubwo buziranenge rero ejo bundi nibwo bashyize ku bantu bari bakuye umuceri muri Tanzania uraza upigana n'abandi nabo bari bafite uwabo baravuga ngo umuceri ntujuje ubuziranenge reka nze mbibereke ni ukuvuga rero ko mbese mu Rwanda murumva ni akaduruvayo iyo bigeze ku nyungu z'amafaranga ahubwo bazamarana ngibi tubibona muri iki kinyamakuru Bwiza nabyo byabaye ejo bundi uyu mwaka murabona ni inkuru yo kuri 18 z'ukwa gatatu yanditswe n'uyu mugabo witwa Ndacyayisenga Fred umuceri uherutse gufatwa utujuje ubuziranenge uzasubizwa aho wavanywe cyangwa wangizwe kuvuga ko uyu muceri rero ngo bari bavuze ko nta buziranenge ufite bari bavuze ko udafite ubuziranenge kubera iki umuceri ngo wavaga muri Tanzania ariko kubera ko wasanze n'abandi baraguze ubundi wenda barawukuye mu Bushinwa cyangwa hehe barapigana rero baravuga bati amahinga uyu muceri uvuye muri Tanzania kugiye kuduhahuza ubwo rero ni ukuvuga ko ari ba bacuruzi b'ibihangange bagiye baka ni nka bya bintu by'impigi yanjye ya Rusiya we ni ukuvuga ko muri bariya bikomerezwa nabo bafite impigi zabo ni ukuvuga ko impigi y'aba ngaba abandi bari bazanye umuceri uyu nguyu rero impigi barayikubise irahigamo murumva rero ntawe ubukikera umuturage baba baramurangije bamurangiza nabo kuko burya ibintu n'igitangaza burya mu gifaransa baravuga ngo la nature a horreur du vide ni nko kuvuga bati bariya abantu bahora mu matiku iyo babuze amatiku bajyamo rero amatiku agaruka hagati yabo
urumva umuturage baramurangije iyo barangije kumurangiza rero amatiko yabo baragaruka bakayagira hagati yabo ni ibingibi byuriya muceri utujuje ubuziranenge iyo bamaze kuvuga bati ibintu by'umuturage birimo agahuyu bati umuturage ibintu by'umwe uri kubigura bati umuhinzi mbese umuhinzi hariya ikibazo kimwe mwacyumvise ariko noneho reka ngaruke kuri bariya abaministre kuri yari abaministre mbigarutseho kubera ko ndagira ngo mbabwire ibyo nashoboye gutohoza muri bariya abaministre bavuyeho cyangwa se n'abasigayeho nimurebe iki kinyamakuru cyitwa TRT Afrique kiravuga ngo Rwanda's Kagame replaces three ministers in new cabinet formation yahinduye kabine rero nabibabwiye hanyuma ahangaha muri iki kinyamakuru niho dusomba ko abaminisitiri ari 21 bakagira 9 junior ministers bakagira n'aba secretaire d'état 9 nabangaba ni ifoto murayibona ya Rwanda Broadcasting Agency ariko reka ngaruke kuri bariya bavuyeho nababwiye ko natohoje amakuru ateye amakenga buretse murebe urabona ngire ntegene ni wakuriye hanyuma ahangaha tugira kuri ngire ntari ko abantu umuntu wanyandikira arambwira ati ariko uzatubarize niba hari itegeko rya president rishyiraho ngire inteko ntaryo twabonye kandi koko ngire ntibaravuze ngo yabaye minisitiri w'intebe ariko nta na hamwe bigeze babona Kagame yamusinyiye nabyo ni ikindi kibazo uzaribona iryo tangazo cyangwa itegeko iryo twabonye ni iriyanuza riyatangaza ry'umutuku rya Ngirente rivuga abaministre ariko irya Ngirente ntaryo Ngirente yashyizweho nande yashyizwe hata nacyo ni ikibazo umuntu yanyandikiye kugira ngo tugire kuri kiriya kibazo reka mbereke ibyo natohoje nagiye kuri numvise iki kiganiro cy'aba bantu ngo ni isaniro empire nicyo cyerekana ni new cabinet cyerekana abaministre bakuyeho uyu mudamu witwa Aurore Mimoza wa sport nkuko nababwiye munyangaju Aurore Mimoza bakuraho Dr Jean Chrysostome Ngabitsinze uyu mudamu Jean d'Arc Mujawamariya hari hashize amazi make bamukuyeho biravuga ngo iki biravuga ko uyu mugabo yazize ikibazo cy'umuciri murakibuka nakivuze mu magambo arambuye uyu mudamu ngo agitegeka ministeri y'ibidukikije ngo yashyizeho company societe ngo yajyaga itanga ibiraka noneho ngo akabona amafaranga mu buryo bunyuranyije n'amategeko nibyo bavuga ubu ngubu barimo baramukoranye uyu mudamu Mimoza yategetse sport ariko nawe sport ngo yarayizambije ariko numvise mu biganiro Dr Kambanda yatanze kuri za murandasi yavuze ko uyu mudamu ngo ahari ikinurwanurwa ngo nuko ngo hari ukuntu ngo yagiye yegera ibukuru ngo yakwegera ibukuru ngo agatera icyugazi mu muryango ni ukuvuga rero ko niba bamukuyeho ngo ni ikibazo cyaturutse ibukuru mu muryango hariya reka nze mbereke uko bimeze murabona iyi foto ya Kigali Today Press barerekana uyu mudamu Aurore Mimoza ari kumwe na Perezida Kagame bari barimo bareba basket murabona nyine ko barimo bavugana hanyuma uyu mudamu bakavuga bati nyamara muzarebe ibi rero ngo byo kwicarana bakavugana bakagira bate umanza ngo ibukuru batarabirebye neza bahoraga bacungacunga bavuga batari ko biriya bintu ntabwo bisobanutse nibyo rero Dr Kambanda namwumvise avuga ati biriya bintu ntabwo byari bihishe ikintu noneho rero nabonye na Dr Himbara ahangaha Dr Himbara muri iki kinyamakuru ajya yandikamo cyitwa Medium naharerekana Aurore Mimoza yicaranye na Perezida Kagame n'ubundi bareba volleyball ahangaha nigeze no kubivuga nanjye David Himbara aribaza ati iriya kiriya gikombe cya volleyball bakinnye igikombe cya Afurika muribuka ko ibihugu bya Afurika byari byaje gukina byaravuze biti u Rwanda nirwo rwari rwakoze organization nirwo rwari rwabatumiye noneho basanga abantu barakina mu ikipe yo mu Rwanda harimo abakobwa bo muri Brazil
akobwa barebare basimbuka bagakubita ikiri cyo bita gukubita ikintu bazi gukina vure murabizi basanze ngaho muri Brazil cyo giye muri kwako navuze ntese birukanye ngo umuntu wategekaga federation ya volleyball ndavuga nti ntabwo ari byo umuntu wategeka federation ya sport ntabwo ari we wazanye aba brésilien ngo baze bakine babahemba amafaranga y'u Rwanda no kuvuga ko byaturutse ahangaha ariko nyine nta wigeze bitindaho icyo gihe ahangaha rero niyo mpamvu bavuga bati nyamara hagati ya Kagame na Mimoza hari ikintu icyo gihe Kagame yagombye kwerekanya umudamu wenda nubwo wari wabiziranyeho ariko kugira ngo apfa gasoni avuga ati ntabwo nari mbizi aba yaramwirukanye ariko ntabwo ariko byagenze niyo mpamvu rero abantu bakomeje kunuganuga bati nyamara uyu mudamu arakomeye kwigiye byabaye skandali icyo gihe muziko bira byaruriya mukino warahagaze ni kuvuga ko ubana rwo rwatumiye ariko nyine runya mu mateke nkuko bajya babivuga ku buryo nyine byahize bihagarara baravuga batese igihugu cyatumiye kikaba ari cyo kiratunganya iriya mikino no kugira ngo gikorwe amanyanga ntabwo byumvikana ariko siko byagenze ni ukuvuga ko uyu mudamu arakomeye kuko iriya minisiteri yari imaze mu gihe kuko yayigiyemo kuva mu 2019 urumva yaramaze mu imyaka itanu ariko ni umudamu ukomeye buriya yigeze no gutegeka sonarwa mu 2017 kugera aho ari muri 2019 yategekaga sonarwa murumva rero ko ni umudamu icyakora wize nawe ariko kwiga byonyine ntibihagije nabwiye ko hari n'umudamu w'igikomagoma buriya iyo kuri iki bisekuru bye aragenda agakomanga ku ngoma ava mu bami nawe ntabwo rero byoroshye n'umudamu wakomeye ariko n'ubundi buriya kuko niba agera ibukuru n'ubundi wenda bazamugira ambasaderi cyangwa bamuha indi myanya kuko n'umudamu badashobora kwitesha cyane cyane ko urabona nyine uko ameze ntabwo ahari ntabwo ari umuntu bashobora gupfa kuvuga ngo baramushyira impande nyiri kuri aba badamu ndagira ngo mbereka ko muri iriya guverinoma harimo abadamu bakomeye cyane harimo umudamu wundi nabonye ukomeye ni umudamu witwa Paola Ingabire ngo ni minisitiri w'itumanaho Paola Ingabire reka mubereke muri aya makuru muri aya mafoto y'igihe aho yabyinaga ahangaha ngo bari ifoto y'umunsi minisitiri Ingabire acinya kadiho Paola Ingabire rero murabona ahangaha ni umunsi wo gusengera igihugu iyi foto yo gusengera igihugu Paola Ingabire yabyinagamo ndagira ngo mbabwire ko mu Rwanda hari ikintu nabyo ndi bugarukeho nibaza idini Kagame asengeramo iyo ariyo ni ibi ngibi urabona Paola Ingabire rero ni ukuvuga ko ari mu mujyi umwe na Kagame mu byerekeye amadini kuko Kagame nta dini afite ni ibintu bavuga ngo ni ugusengera igihugu ibintu bya breakfast prayers narabibabwiye ni ibintu bidasobanutse ndetse usanga ntaho bihuriye n'idini ari ibintu bavanga politiki n'amasengesho urwo ruvangitirane rukaba rudasobanutse ndetse ahubwo hakaba hacurirwamo imigambi itari myiza muramubona Paola Ingabire ariko icyo nashaka kubabwira ni uko Paola Ingabire ni umukobwa w'umugabo witwa Musoni Protais akaba ari umuntu ukomeye cyane wategetse yabaye na minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Musoni Protais arazwi cyane cyane ni umwe mu bantu bashinze RANU rero akaba ari umuryango wageze aho ugahindukamo FPR ni ukuvuga ko ise uriya mukobwa ni umwe mu bantu bashinze FPR uriya mukobwa rero ni nayo mpamvu akomeye Paola Ingabire nk'uko nabibonye kuri LinkedIn ni ministre kuva mu 2018 urumva ko nawe arayiriye amaze imyaka itandatu arakomeye ariko afite ahavuka mwabyumvise ko ise niwe gishyitsi mu bashinze FPR bayishingira i Bugande na za Kenya muri za hantu ni ukuvuga rero ko ntabwo ari umudamu usanzwe undi mudamu udasanzwe ndagira ngo mbabwire niyo mpamvu nabwe nagiye mba ntuhuza kuri ibi bintu ni umudamu witwa Ines Mpambara ni umwe mu badamu baturutse i Burundi ni umudamu nawe wize biriya by'itumanaho ndetse yigeze no kwigisha muri universite biriya bintu by'itumanaho ni umudamu nawe wize ariko icyo nshaka kubabwira nawe ni umudamu w'ikigugu umaze imyaka n'imyaniko muri guverinoma umaze imyaka n'imyaniko hariya mu
mu bantu b'intageganyizwa impande ya Perezida Kagame kuko Ines Ingabire yabaye directeur de cabinet wa Perezida Kagame imyaka 10 no kuvuga ko igihe ari gihe Kagame yamaze iminsi myinshi mu myaka itatishize agenda buri munsi agenda ku buryo atabaga mu gihugu Ines Impambara rucyo gihe niwe wategekaga muribuka ko Ines Impambara mu rupfu rwa Kizito Mihigo yabigizemo uruhara runini cyane ubwo yamubwiraga ati Kizito nkunda indirimbo zawe atariko ntabwo utuyoboka ati ibyo bintu ni ibiki Ines Impambara rero yari yamuraguriye ariko ntiyabyumva Ines Impambara rero umva imyaka 10 ari yete to kabine wa Perezida Kagame arangije amujyana kwa premier ministre kuva mu 2020 no kuvuga ko uri yangirente bamushyizeho ijisho urumva umuntu wamara imyaka 10 na Perezida Kagame muri kabine yarangiza batijya kwa Ngirente n'ubu rero ejo bundi barangiye muri guverinoma bamugira ministre kwa Ngirente no kuvuga rero ko Ngirente biri yasinye urupapuro rw'umuhondo ruba rwamanje kurebwa n'uyu mudamu nta wabishidikanya kuko uyu mudamu niwe uvuga ati inzi ko bigenda Perezida Kagame icyo ashaka dore igira utya gira utya zana turebe ngira ngo niwe ubuha umugisha ko ministre kwa ministre w'intebe nta kindi bamushinze uretse kira cyo kujya kureba Ngirente kuko Ngirente nta wamwizera wende yashyiramo byo kuvuga ati ngewe ndi docteur narize nimunshyire ibyo ngibyo ariko nyine Ines Impambara ngo n'umudamu ucisha make ariko ngo uzi ubwenge cyane ubwenge ndashaka kuvuga ubwenge bwa Kinyarwanda ariko nubwo mu ishuri arabizi kuko mwumva ko higeze kwigisha no muri za universite ni ukuvuga rero ko nawe mu by'amashuri ntabwo yoroshye umva ibya guverinoma ariko hari imbere kera aho ngaho mbabwiye utuntu tw'utunyuzo turimo hari n'utundi nzakomeza kutubashakira niba ngombwa reka tugere kuri iki gika cya kabiri kirimo aya madini nayo yavuze kozeho ibiganiro ariko noneho reka mbareke icyo nashaka kubabwira ni uko ejo bundi ku itariki ya 15 Bikira Mariya yongeye kubonekera i Kibeho muzi ko ariho yabonekeye abantu rero bari bakubise baruzura ni kuwa gatanu hari kwa kane w'iki cyumweru kirangiye i Kibeho abantu bari bakubise baruzura bagiye gusenga Bikira Mariya ahangaha Kagame yaragamburujwe kuko muri bukavuga ati kuko mu gifaransa baravuga ngo ni Marie la Sainte Vierge des Pauvres la Vierge des Pauvres rero ariko muri za discours ze zimwe Kagame yaramupinze ngo ariko ngo kujya gusenga ubukene koko icyo gihe yabwiraga urubyiruko rwagiye gusenga hariya Bikira Mariya w'abakene ati kujya gusenga ubukene ati ntibyumvikana urumva rero ko yari yapinze uriya Bikira Mariya ariko yaramupinze ariko abantu ntabwo byaba nabonye amafoto y'Ikibeho ndavuga nti abantu nagize ngo bazatinya ni ukuvuga rero ko niyo mpamvu navuze ni Kagame nyamara baramugamburuje kuko narebye ndimo ntabwo ntegura aya makuru narebye nereka ndebe ibyabereye Ikibeho nimurebe namwe iyo nkuru y'abakristo b'Ikibeho tuyibona muri kinyamakuru igihe ngo aka kanya Ikibeho mu karere ka Nyaruguru hateraniye abakristo gatolika basaga 60,000 baturutse imihanda yose biganjemo abo mu bihugu bya Afurika y'Iburasirazuba aho baje kwizihiza umunsi mukuru wijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya uzwi nka Asomusiyo mu misa iri kuyoborwa na Musenyeri wa Diyosezi Gatolika ya Kikongoro Celestin Hakizimana abahurikiyeho barimo n'abatangiye kuhagera kuva ku wa mbere murumva nyine ibintu byatangiye kwa kane ariko ngo harabahageze kuva ku wa mbere w'iki cyumweru bakaba bamazeyo iyo minsi yose biyegereza Imana benshi mu bahageze mbere bongeye kugurwa n'amacumbi kuko uretse n'ubuke bwayo nahari ibiciro byikubye kabiri gusa bafite n'ibyo bashima ngo nko kuba umuhanda ari nyabagendwa ukaba uworohereza no kuba basubira mu mujyi kwacumbika bitabagoye nakomeje gucukumbura rero nabonye ifoto yaho murabona ko imbaga yari yakubisuzura iyi ni video ya Pasis TV Catholic Church Rwanda murabona ko ni abantu benshi cyane bine rero Kagame yavugaga ngo kujya gusenga ubukene ahubwo abantu ntibamwumvise ngira ngo Bikira Mariya arimo aramutsinda kuko nta muntu warwanyije Imana reka nk'uko babivuga murabona nyine ko ubu ngubu niyo yavuga ibintu bimeze bite ntabwo bishobora gukunda abantu baraza kandi ngo abantu bahaje ntabwo nk'uko mubyumvise harimo n'abanyamahanga harimo n'abaki aha rero Ikibeho ngo ikindi cyaho gishya nuko nako ikindi ntabwo ari gishya wenda nuko mutari mukizi hafitwe n'abapadiri bo muri Pologne bikaba bisobanura impamvu wa perezida wo muri Pologne yaje akajyayo nuko
na abapadiri b'abapolone murabibona nyine ko huzuye na abapadiri b'abapolone bahafite ibi nabyo ni ikindi kibazo ngo gikomeye cyane abapadiri b'abapolone bahafite kandi kibeho ubu barimo barubaka ibintu bya katedrale kugira ngo abantu bazajya babonaho basengera kuko na ahantu hamaze kumenywa n'isi yose ni ukuvuga rero ko mu minsi iraza harabahinjiza amafaranga atagira uko angana n'ubu ngubu murabona abantu bose uko bangana nta n'umwe avuyeyo nibura ataguze icupa rya fanta cyangwa ngo ajye mu icumbi cyangwa agira ati murabona ko ari benshi cyane abantu bose rero niyo umuntu wamugura uti ndajya ngukuraho ijana cyangwa magana abiri n'amafaranga menshi cyane muri turisime uyu munyamakuru murabona ko abyerekana by'intangarugero ni ukuvuga rero ko kibeho ubu ngubu Kagame n'inzego ze nubwo barwo babirwanyije barimo baravuga bati biranze ariko niba ariko tubigenzure kubigenzura rero na nabajije bambwira ko hariya mu Rwanda ubu ngubu barimo barabwira uriya musenyeri wa Gikongoro ngo ashyireho umuntu wo kugira ngo ahagararire diyosezi hari ikibeho urimo uragiganira bari abapadiri b'abapolone baravuga bati ariko se twebwe turi umuryango wigenga ntabwo dukeneye undi muntu wo kuza kugira ngo ahagararire diyosezi diyosezi turakorana ariko ntabwo dukeneye umuntu wo guhagarara ariko bakeneye umuntu w'intore umupadiri w'intore wo kujya aza akababwira ati abantu muri bariya ba mukerarugendo hinjiye miliyoni 200,000 z'amadolari urumva ayo mafaranga yose ntabwo bashaka ko abonwa na kiliziya gatulika cyangwa abonwa n'iriya diyosezi na n'iriya kongregasiyo y'abapolone batazi yaturutse muzi ko bakontorora ahantu hose abifaranga ni ukuvuga rero na bimwe perezida Kagame yakomojeho byo gusoresha za kiliziya nimugire ngo baba barabyize narabibabwiye urumva aravuga ati hariya hazava miliyoni nta kuntu tutazazikubita amajanja n'umuntu wacu uzaduhagararira azajya atubwira miliyoni zinjiye tubasoreshe ntabwo bashobora kuzaduca muri humwe mbese gahunda yaba ari abantu njye mubwira ni guverinoma y'ikuzimu cyangwa ya nyamunsi nta kintu kibasumbwa cyane cyane icyerekeye ifaranga murumva naho ngaho ko barimo barabigendereye babigeze kure ikindi cyagaragaye muri ibi bya kiliziya ni uko muribuka ibiganiro twakoze hari n'abandi babikoze bavuga batesemama ibintu byo gusenga byo gufunga insengero biriya bintu ni biki mu biganiro twagiye dukora tukerekana cyane cyane ko kardinali Kambanda bifitemo uruhare kuba kiliziya gatulika bariho basa n'abayitinyuka nabonye mu rwanda haje intuzi ivuga ngo barimo bayimenyera ngo ntimukatumenyere abonye abantu bose bariya bavuye mu hirya hariya bavuga ngo ntimukatumenyere ni terime rero yajwe ni nko kuvuga bati ibyo bintu ni nko kutwurira ubundi mu kinyarwanda bavuga ngo ntunyurire ni ukuvuga ko iyo umuntu atangiye gutinyuka atangiye kandi wenda mutangana ibintu nk'ibyo bavuga bati ntunyurire cyangwa se wikurura umuntu mukuru bariya rero bavuye za bugande baravuga ngo ntimukatumenyere ni ukuvuga rero ko na hariya ngo musenyeri wa Kibungo bafitiye ikintu cy'urubuga rwa WhatsApp bavuganiraho n'abapadiri bose nawe akaba ariho ngo yaranditse aravuga ati mbe yabasabye ntimwongere kugira icyo muvuga ntimushyireho komantere kuri biriya bintu byerekeranye na kiliziya gatulika n'abiriho byo gufunga insengero ati ntihagire uwongere kugira icyo abivugaho umuntu wabinyandikiye yarambwiye ati rega igitugu natwe cyatugezeho musenyeri yavuze ko uwongera kugira icyo abivugaho ake karashoboka atunga ubu twese twacecetse amakuru arimo arahita ariko ntabwo dushobora kugira icyo tuyavugaho ibyo ni n'umubandi bitabona urabura korosiponde wabinyandikiye avuga ati natwe abapadiri byatugezemo iby'igitugu ni ukuvuga rero ko ibintu ntabwo byoroshye noneho hari ikindi kibazo nibajije navuze nti Kagame asengera he nacyo ni ikibazo nibajije Kagame nabiberetse ngitangira hariya uriya minisitiri Ingabire Paula yabyinaga mu masengesho yo gusengera igihugu ni ibintu bita breakfast prayers ni amasengesho yaturutse muri Amerika ariko akaba amasengesho avanga politiki n'amasengesho byatangiye kubwa Habyarimana haza umupasiteri w'umunyamerika aravuga ati bwana Habyarimana ugomba perezida Habyarimana ugomba kuza ujya ukaza muri Amerika ukaza gusenga muri biriya bya breakfast prayers Habyarimana manzi yaragiyeyo rimwe aravuga ati ariko se igihugu gikennye nzajya mpagurutsa indege koko njye muri Amerika nsengeye umunsi umwe iminsi ibiri ngaruke ayo mafaranga igihugu icyo gihe guhagurutsa karaveri bavuga ko byatwaraga miliyoni 90 z'amafaranga y'u Rwanda Habyarimana akavuga ati ayo mafaranga yubatse centre de sante yubatse amavuriro angahe yubatse noneho Habyarimana burya yari umuntu ureba inyungu z'igihugu cyane akavuga ati ibyo bintu ntabwo ari byo
wongeye kumutumira yohereje yo directeur de cabinet witwa Garenzaho aravuga ati fata indege windi ni hahendaga yashobora kugura amadolari 1000 gusa ati ya kusenga urebe ibintu byo baravuga ayayo ariko mu bintu bya Imana yanze nabyo birimo baravuze ngo ntabwo yemera ibintu byabo bari yarero ni ibintu bimeze nka ibintu bimeze nk'ibya nanyiye kuvuga ngo ni ibintu bidasobanutse mbese urebye iyo utabyemera bakurimburana n'ubutaka nabyo bisobanura birya mu cyatumye Habyarimana basa n'abamurimburana n'ubutaka urero Kagame we yabizanye mu Rwanda haba ari amasengesho bayakorera muri Amerika ariko no mu Rwanda arahakorera nabyo numva ni ibintu bimeze nka nabyo ni sekte ni nka ya byose Kagame arimo arwanya ntabwo asobanura Kagame ko yimitse ibintu byo kuvuga ngo ni mureke dusengera igihugu ni ibintu bitari idini bitari icyo utamenye icyo ari cyo muzi ko hariya iyo avuga ngo dusengera igihugu niho avuga za diskuru za rurangiza akavuga amagambo ya kamira muhini mukanya naberetse ifoto twerekana uyu ministre Paula Ingabire ahangaha n'amasengesho yo gusabira igihugu nk'uko mubibona muri uyu munsi rero hari harimo madame Jeannette Kagame ni ukuvuga ko ririya dini abantu baririmo ni bariya bose bari muri guverinoma ariga nababwiye ko ari guverinoma ari abategetsi bo mu kuzimu utamenya ibyo basenga ni ibi rero ntabwo watekereza ko uyu mudamu arimo arabyina agacinya akadiho n'abandi ariko nyine n'ibyo byose ni nk'uko utamenya niba ari katolike niba ari adeperi niba ari iki nibyo gusengera igihugu ni ibintu rero bya breakfast prayers navuga ko nabyo ni secte nk'ibindi byose ariko nibyo babamo murabona nyine ku kuntu baba bizihiwe noneho nimurebe iki kinyamakuru makuru iki kiravuga ngo Perezida Kagame yitabiriye amasengesho yo gusengera igihugu murabona Perezida Kagame yicaye ari kumwe n'abantu abazungu abakingo bari gusengera igihugu nabwiye ko ari ibintu bimeze nka secte utamenye icyo ari cyo gusengera igihugu urumva ntibavuga bati ni idini Kagame ashobora kujya mu misa ashobora kugira ati ariko ntabwo ari byo akora aravuga ngo ku itariki ya 14 Mutarama Perezida Kagame yifatanyije n'abayobozi mu nzego zitandukanye mu masengesho yo gusengera igihugu yabereye muri Kigali Convention Center aya masengesho akabazwe nka National Prayers Breakfast aya masengesho ategurwa n'umuryango Rwanda Fellowship Leaders akaba aba mu ntangiriro za buri mwaka murumva ibi ngibi ni ibintu nabyo bimeze nk'amadini none se breakfast prayers washobora kumenya ari iki nababwiye ko umupastor yitwaga Becker niwe wazaga akavuga ati tugomba kujya gusenga muri Amerika Perezida Habyarimana yageze aharamuhakanira nabyo ntibyabirebye neza bariya abantu rero baba bari muri ya miryango iyi ngiyi ifite ububasha ku isi kandi rimwe na rimwe itumvikana na Kiliziya Gatolika nibyo rero ubu ngubu bakagamira ibyo barimo Kagame niyo mpamvu navuze nti mbese idini rye ni irihe muribuka ko muri Kiliziya Gatolika bari babibonye baravuga ariko Perezida Kagame wacu asengera hehe asenga mu ki bashatse kubimwibutsa burya bari abasengeri nawe n'igitangaza baragiye uwitwa Musenyeri Mbonyintege wategekaga Kabgayi aragenda agacukumbura abona ifishi Kagame yabatirijweho mwene Rutagambwa muruka ko hari i Nyanza hariya ni hafi rero ya Kabgayi ifishi ya Kagame yabatisimu barayibona barayimuha ayimuhaho ngo nk'urwibutso Musenyeri Mbonyintege ariko Perezida Kagame ntabwo byatumye ayoboka Kiliziya Gatolika ahubwo yakomeje kuvuga ati ibi ngibi ntabwo ari byo nashakaga yakomeje kuyiharana biratinda ariko ifishi arayifite ifishi y'abatisimu uriya Musenyeri rero uko bigaragara ashaka kumwibutsa ati uyu umenya ko uri umukristu ugomba kuza mu misa ariko ntabwo ariko byagenze murabona ko yayotse iyi sekte yabo yitwa breakfast prayers ngo nisengera igihugu nta dini wamenya abamo n'ibyo ngibyo rero niko bigenza bariya iyo bagiye muri iriya miryango y'ibanga y'amabanga imiryango ikorera mu kuzimu nk'uko murambi babwira ariko ifite ububasha bukomeye cyane aya madosiye yombi yatinzeho ariko byari ngombwa ngira ngo hari icyo mwakuyemo reka rero turebe mu makuru avunaguye andi makuru yaranzwe n'iki cyumweru yavuzwe muri iki cyumweru ariko ntarajya kuri ayo makuru avunaguye hari akantu nagomba kubabwira nako nakangaka uyu mugore witwa uyu mudamu witwa Dr Kaitesi wategekaga RGB
muri bingi byo gufunga insengero muramwibuka ko nakomeje kumuvuga nawe ejo bundi yavuyeho yasimbuwe n'umudamu witwa Doris Uwikeza kuvaho rero nabyo nari nsimbutse ntabivuze nabibonye muri tweet ya uyu munyamakuru hakuzwe umuremyi Joseph aravuga ngo umwe yitwa Dr. Ryarasa Joseph akaba yarakuriye ihuriro ry'imiryango itegamiye kuri leta undi akaba Dr. Usta Kaitesi umuyobozi w'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere umwuka mubi mu mikoranire y'aba bayobozi warangiye RGB yirukanye Ryarasa manda ye itarangiye amakuru avuga ko Dr. Usta Kaitesi ashinja Dr. Ryarasa kwihurira yoboye ryagiye riha leta raporo zirimo ibitagenda mu miyoborere uhereye muri COVID-19 atabanje kumunyuraho murumva nabe hagomba kuba harimo iriya dosiye wenda yo gufunga inzengero sinakubeshya kuko urabona ngo hari raporo yagiye atanga ngo atamunyuzeho ngo nubwo hateganyijwe amatora muri uku kwa munani yo gutora abayobozi bashya b'ihuriro RGB yategetse ko uyu muyobozi Dr. Ryarasa agomba guhererekanya ububasha uwari vice perezida we wamaze kwinjira mu nshingano hanyuma uyu munyamakuru aravuga ati rimwe na rimwe ufite inyundo aba abona ibintu byose ari misumari uyu munyamakuru wagira urwenya cyane ariko umunyamakuru ukunda kwandika isesengura ryiza cyane mujye mumukurikira no kuri shene ye umuryango njya nyumva umva avuga ibintu bifatika murabibona muri babona rero ibi nabyo umuntu yavuga ko uyu mwuka mubi uri muri wari muri RGB wenda Kagame byamugezeho kuko wajya avuga ngo ni bimwe ntaba bizi ariko ibingi urabona ko yarabizi agomba kuba rero yavuze ati we Kaitesi usta nawe genda n'uyu Ryarasa nubwo bamwirukanye wenda hari birongera bisubiye mu buryo bamugarure mbese niyo mpamvu nanyuze ntakoreka nakoreka nkababwiye noneho reka noneho tuvuge aya makuru avunaguye ngira ngo ntabwo ibintu ndi bugarukeho ndabihangije noneho makuru avunaguye rero turabona ko kuri televiziyo ya mbere y'u Rwanda baravuga ngo umurenge wa Nyarugenge wo mu karere ka Bugesera hari abaturage binubira umwanzuro wafashwe n'umuyobozi w'umudugudu batuyemo kurazirunda abagore badafite abagabo abapfakazi ngo cyane cyane badafite ubushobozi bwo gutanga umusanzu w'umutekano namwe mwabyumvise na ni bya bindi abategetsi bahariye mu Rwanda utahamenya ibyari byo uyu rero witwa Helman Rurakaza aravuga ati hari ikintu kitagenda mu bintu byerekeye umutekano mu Rwanda avuga ati hari ngo there are many institutions being paid for that job avuga ati ari abantu hari inzego nyinshi leta itanga amafaranga kugira ngo zikore umutekano badasoba amudugudu mbese ni benshi aravuga ati bishoboka bite ku ngubu bafata abapfakazi akaba ariho baraza ijoro ngo ni ukugira ngo mbese urumva wa mugani urebye inzego z'umutekano ziri mu Rwanda hari n'abanyarondo b'umwuga hari badaso hari abapolisi hari ni benshi mu babizi bamwe bashinzwe umutekano bose ariko bakareba aba ni nko kurushya abantu umuturage umukecuru udafite umugabo batibyuka nijoro ujye kurara ijoro ni ibintu niyo mpamvu nti mu butegetsi bwa Perezida Kagame hari ikintu kitagenda niba kubera kumaraho iminsi burya urubyiye kera ruhungiza intwari agomba kuba nawe mu bintu yashyizeho mu nzego yashyizeho zigenda zinyuranamo zifata ibyemezo bitari byo wenda akaza kwibohora imbere y'abaturage ati sinari mbizi ariko ibi byose ni ibintu kumva biciriritse wa mugani nk'uko bavuga mu Rwanda mu makuru mashya nanone nabonye iyi tweet ya Mama Rwagasaho nyine Mutesi Scovia ngo ubu igisirikare cy'u Rwanda RDF cyemeye kwakira abafite ubumenyi bwihariye bazahabwa imyitozo y'ibanze ya gisirikare nk'ukurasa ngo uzayisoza asubire mu kazi ke gasanzwe ariko igihe igisirikare kimukeneye kimutumeho ndetse bamusabira uruhushya ahakora ni ukuvuga ko ubu ngubu noneho n'abasivili bagiye kujya bahabwa imyitozo ya gisirikare hanyuma murabona uyu witwa Dieudonne Ngoga yavuze ati u Rwanda rurimo kwitegura hari kuri Facebook u Rwanda rurimo kwitegura intambara yo kwirwanaho ngo mugiye rwasumbirijwe kuri Facebook turasoma kandi kuri urukuta rwa Robert Patrick Gakwerere
aravuga ko umudamu witwa Elodie Chami ari we bagize directrice mushya w'Imbuto Foundation. Imbuto Foundation muziko ari cya kigo cya Madame Jeannette Kagame. Uyu mudamu rero ngo akabavuye mu nzego z'ubutasi. Indi nkuru dusoma muri iki kinyamakuru Radio France Internationale ni ivuga ko u Rwanda rwasinye n'abanyamerika isosiyete y'abanyamerika kugira ngo bakore ibyo bita centrale nucléaire. Centrale nucléaire nko muri igisho cyayo ni centrale ubungubu ibihugu byose byo ku isi birimo birazamagana kubera uburozi zitera. Ni ukuvuga ko iyo bigize ibyago hakaba nka akisida cyangwa se hakaba impanuka, imyuka ivamo n'ikirimbuzi nta kisiga hanze, nta buye risigara rigeretse kurindi. Niyo mpamvu abantu batangiye kuyamagana ndetse bakagenda bazifunga. Igihe rero barimo kuzifunga, sinzi impamvu u Rwanda aribwo rutangiye kuvuga ngo rwo ruzabikoresha. Ibi ngibi byaramaganywe bihagije. Producer Sabagina akomeje kugaruka mu itangazamakuru. Aha ngaha murabibona n'ikinyamakuru kitwa La Presse cyo ku itariki 19 z'ukwezi kwa munani. Ni ukuvuga ko ari inkuru y'uyu munsi. Baravuga ko Paul Rusesabagina aravuga ko u Rwanda ari prison. Aragaruka rero ku ishimutwa rye ko ryagenze n'ukuntu mu Rwanda hakomeje kuba igitugu cy'iterabwoba ry'intangarugero. Yewe reka ndekire aha ngaha, n'ibi nari nabasomeye, hari n'ibindi byinshi nk'uko mbabwira. Nongeye kandi kubashimira abatera inkunga Radio Inkingi ku buryo bwose. Ngaho rero umwirirwe mwari kumwe na Musabyimana Gaspard na ukwambere utaha.